Ouattara, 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 Ouattara. Ariko uyu Munyaburukina Faso azakora akantu mu gihugu cy'u Rwanda. Azakora iki se? Azakora iki? Reba penaliti yakubisemo umukwacyo. Iyo itaba Mwiza. penalite nyine, nta kintu. Mbese nicyo gusa yatsinze. Yatsinze bingahe? Yatsinze ibitego bibiri mu bitego bitatu. Birarenze. Ntabwo birenze koko, ubwo biraregutse. Iyo Mana dusenga irakomeye. Iyihe si yo? Ni Imana itabura guseruka. Yaba musenga ntaba baba batsinze na kimwe. Uzi wasangira n'udakoramo. Aba agomba gukoramo. Gukoramo. Ubu se kuko Iki? Bari bishimye ngo kuwa gatandatu ngo ubwo APR ngo twayitsinze 2-1, noneho ngo Nyine tuzayitsinda 2-0. Babumvishijeho ukuntu kwishima bimera. Uzi gutsinda ariko nta kiri gukinira. Ah. Gusa iyo imbaraga batakaje kuri shampiyona, uri kumva? Nyine kuwa gatandatu bari gutsinda APR. Iyo bazitakaza ubu ngubu, si bo baba bageze finali y'igikombe cy'amahoro. Finale se yahe? Ubu bageze finali ya APR. Naho APR se izakina na Rayon? Ibi birabizi neza se ko izakina na Rayon? Izakina. Ari ibisanzwe. Izakina, bizahurira finali, irakina uyu munsi. Uyu munsi yagiye, turi kuwa gatatu. Irakina kuwa gatatu, irarokoka hagati ya APR na Polisi, niyo izahura nayo. Nizahura na Rayon. Niyo izisangira APR kuri finali. Ubwo rero hagati ya Rayon na Polisi, akazi Polisi kari ukwishyira hariya. Ni ukuyishyira hariya. Ubundi na epi Natwe abafana. tukayikubita. Natwe abafana ba APR rero tugiye gushyigikira Rayon uyu munsi ako igere kuri mubugiraga finale, ko urukumva nta ubundi n'igihembo cy'umufana mubona. Ubundi. Ubundi wigura fani. Si ibyishimo birahenda. Birahenda se. Umunezero wa mbere kuri ino si ni ibyishimo. Nakuramo gufana. Ntabyo ese uri kwikwatagura ngo Rayon Ninde se we yacu. kwataguraga? Ngo Rayon yacu. Ah, ninde nyine wikwatagura? Rayon yanyu ufitemo imigabane. Kanda akanyenyeri. Hari mwene wanyu ukinamo. Atabamo. Barakuzi se? Atabamo. Barakuzi. Igisubizo ni oya. Igisubizo ni oya. None uri kwikwatagura ngo Rayon yacu, uba ushingiye ku ki? Ubu se uba ushingiye ku ki? Iki? Uri kwikwatagura gufana. Yego, ndi kuvugira Ouattara watsinze ibitego bibiri. None wowe se arakuzi? Ntago anzi, nanjye simuzi. None. Mubona ku mbuga nkoranyambaga. None. None iki? None wowe umufanira iki, umuntu utazi arahembwa? Ntaguhaho. Si uko akina mu ikipe y'ingabo. Ingabo, mu ngabo se urimo? RDF. Nyine mu ngabo rero. Nyine RDF. Nese urimo? Si ndi umunyarwanda se? None kuki utakinamo? Ndetse ndi umukinnyi, abantu bose baba bereyeho gukina. Bitewe. Ubwo se abantu bose bakinnye ni Bitewe n'uburyo uba uri kwikwatagura waba. Nanjye ndi kwatagura, okay. Neza uvuga ngo abandi bari kwatagura. Aba rero ni ukwishimagura. Imana, abandi barishimagura, wowe uri kwatagura. Kwikwatagura se ni iki? Ntabwo ari ukwishima. Ubu se ntabwo cyangwa ngo uri kwatagura. Ariko Ouattara. Ouattara arabasiga. Epi epi. Wapfa ko ntari wumva bari Ari kuvuga ako kantu epi epi. Yandase. Vuga ngo APR. Epi epi. Oya, nta nabivuga bya. Uranga kubivuga utabivuga, mugire umwaka mutsindwe, mutsinde apolisi. Ariko Finale. nde watsinda? Si Ari ku itariki 2 ariko. Nyine nde watsinda ari? Si ku itariki 2. Niyo yaba ari ejo. Nakubwira iki? Ni Uyu Ouattara we wenyine yacenga Rayon yose akayitsinda. Yandasaya ngo wayakeneye. 11 b'abazunguzayi. Nashaka kuvuga ngo ni abajaza, ariko barakora. Ni abazunguzayi, kigoze bari abazunguzayi, baba banafite igifu. Abantu barya ubugari bakajya gukina iminota ubugari 90. Ntari bijya. Iminota 90 igashira. Waba ujya se uhari? Zitubibona. Erega imbuga Byo nkoranyambaga kubasebya. nicyo Imbuga nkoranyambaga wazishinga. Zishimye. Wazishinga se ko imbuga nkoranyambaga zinabesha? Zibesha heza ibiri kubera mu Nzove ko tuba tubibona? None Rayon Sports n'amafaranga ifite Iyakuye yaryo bugari hehe? gusa. Iyakuye. Uruhare rw'umufana sizi ko rutanga. Umufana se uratanga igiceri cya 20? Nabe naba yawase atanga ngahe? None se gishinzwe gufasha Gasenyi, Gatindi Oya, nyine wowe. n'igati. Nyine we uhare uha epi angahe? Mwese niba mugakanda inka y'umwami bariye ko batari bayishura. Barayishyuye, ubwo yariye APR. Irire. Ngo nyine. Gipfa kuba finale yagezweho. Ushobora ariko icy'Amahoro n'ubundi aba ari ibisanzwe ko ari icyareyo, uzarebe. Gitwaye kangahe? Si buri gihe se? Buri gihe ubutani iyihe? Ni ryari? Gitwaye. Itagitwara ni Rayon. Ubutani rero yagitwaye ko yagiye ihetswe. Ntari wabyibagiwe. Nyibuka ko yagiye ihetswe. Hetswe nande? Igatsindwa na Singida nta n'umutari irenze. Sengeda barayitsinze. Ni Singida, ni Azam. Aya, buriya bukipe bwose twarabutsindaga. Nuko mugera Finale. Finale koko. Ako naga ni amakipe yo Ubu ni nkaho APR yabanza kubona itike yo gusohoka. Ijahese. Yo hanze. Irasohoka se ubundi? Apo byose kimwe, yasohoka yakigumira mu Rwanda, byose kimwe. Irasohoka se ubundi? Ikina bwa mbere fo kabaye 10, ubundi si byo byaba bibamariye iki? Naho rero yo Kugira nyine nka kuriya wenda nta Nyine nkaho Rayon. Rayon si ibaye iki? Rayon izagenda ihetswe. Iraheba ako guheka ukagerayo bitwaye. Guhekwa nyine. Ako se. Umva, guheka umusaza, umwana agaheka umusaza. Reba umusaza aba afite ibiro, aba afite umwana, aba afite imbaraga. Yigumiye ku rugo se ahubwo bikagereza avuga ati: "Njyewe sinishoboriye n'abandi." Yavuze ko byitwa ngo irasohotse, ngo igiye gukina hanze, hari ubwo irenze ikipe imwe sihura nayo igahita itaha. Naho Rayon se iba yanahetswe. Ibaye iki? Reba kugenda wikoreye umutwaro, wagera uragera ukanakina, abo wari uhetse bagatsindwa, nawe ugatsindwa, mugatahira rimwe. Gahinda we, ngwino uryame nashashe. Umva ko gahinda. Hari icyo bitwaye? Ubwo ntacyo koko.